Ese urwaye umunota umwe kenko nawe ntukabeshye. Umugoroba. Siko nta n'umuriro ufite. Bese niho uri kubabara. Gucika intege k'umubiri gusa ke. Ese nta kuntu wakwitunga basi tukajya nko kwa muganga. Ese kenko indwara ni ikintu bakinisha. Ubwo gira ubukangurambaga hafi Nisubira kugira ngo makande ndakubwira ngo uze tugende wangize ukazana ibintu by'ubwiza. Wow. Ukuntu ushaka ukuntu mwirirwa turabafasha. Wese kuri hano. Muri mu biki? Genda mutibone wari umusomyi yabuze. Tubikore mane, tubikore. Yes. Twe batwita genge yo mu gipangu, twe batwita genge yo mu gipangu, twe batwita Hey Joe, what's up my people? Wagwan, mumeze mute ntare zanjye mwaliye? Ese mwanyweye amata? Niya mutayanyweye rero ni karibu iwacu tubaye muri genge yo mu gipangu, tubaye ambo twagiye none mbana na nyashi hano. Nako mbana n'abakobwa hano. Sorry, mbana n'abakobwa hano. Reka ntume mumenye izina ry'uyu mukobwa mwiza. Yitwa Queen. Jojo aka Nicki Minaj. Yewe, ongera gato. None bare ndabica. Murashaka nimero se? Abantu bashaka nimero muce inbox, muce inbox. None ndi kumwe n'igihungu cy'ikiraya hano. Banyita Fabizo. Banyita Fabizo. Iki gihungu gikunda abakobwa, uzi abakobwa bahinduranya muri ghetto yiwe. Rata ni umwana mwiza ninye n'abakobwa. Uri mari. Ase. Okay, Queen, reka man, reka tubaze Queen. Tutabeshyanye. Bitewe n'ibintu uhora ubona hano mu gipangu. Fabizo arasengeye cyangwa ntabwo asengeye? Mama cya mvuga ko mbyumva. Ehe. Make? Urama ngahe? Nka 5. Nzaba zakubwira. Angahe basi? Ibeshye uvuge nabi. Nise kutangiye gutanga ruswa. Hey yo guys, noneho turagarutse kuri prank y'umuriro, kuri prank ya danger. Hano noneho ntabwo ari aha ngaha tubana twenyine, tubana n'umukobwa w'ikizungerezi bya danger tugiye gukorera prank irenze. Bamwita Joanna. None iyi mvura kiguye se. Aya ariko ntabwo imvura yatubuza gukora se. None ni ukuvuga ngo umukobwa tugiye gutungura yitwa Joanna. Tugiye kumukorera prank ya danger. Noneho mumbaze ngo prank noneho tugiye gukora imeze gute. Muze tujye inama. Guys, umukobwa witwa Joanna prank tugiye kumukorera aracyaryamye. Niyo mpamvu nazinduye aba ngaba ngo tubanze dupange. Uvuga ngo njyewe ngiye kugenda mu cyumba cyanjye muri ghetto yanjye muhamagare nirwaze mubwire ati rwose mukobwa mwiza wakanganye ukanzanira utuzi. Siri kubyumva ko narwaye umutwe wanyishe. None mwebwe akimara kwinjira mu nzu murabanza muduhe nk'iminota mikeya. Murabanza muduhe nk'iminota. Asa muzi gutyo. Cyeko nta n'umwe ujya mumenyera. Oya ntabyo. Okay, isagonda mwihangane isagonda. Nyine murihangane isagonda. Noneho mbazaga imipangire bimeze gute. Mwebwe nimubona dutindanyeho akantu nyine gatoya cyane. Mwe murahita mwinjira noneho. Noneho mukimara kwinjira muraza mumushinja ukuntu ari indaya, mumubeshyira ibintu byinshi. Mani mwihangane mumubeshyire ibintu bibaho n'ibitabaho. Sibyo? Reba nk'urugero uramubeshyera ngo ko wari waramubwiye ngo urankunda, sibyo? Wari waramubwiye ngo urankunda, anakugira inama ngo wihangane umunsi nzavuga ijambo rya mbere, ibintu nk'ibyo, ukaba umufashe noneho yaje kuraya muri ghetto. Siri kubyumva? Noneho namwe mukahita mumuzamura kuvuga yo kumbe nibyo byawe. Kandi ngiye ngo ari nkawe Fabizo, ngiye nari narabaketse aba bantu. Ese ubundi nta kintu mwabonagamo? Uyu mukobwa Joanna akingura inzu ye sangahe, sibyo? Noneho njyewe nk'umuziranenge nzajya mvuga ariko nari ndwaye ndamuhamagaye yanzanira amazi, nanjye mukahita munyurira nyine kugira bitagaragara ko turi kumwe. Ambo tugende tubikore. Uretse gato none se kutangiye uyu nguyu ariko wihangane iki cyuma ntuse kukizana we nawe umva se nyine tubigire seri, ukumva tubigire seri. Ngiye kugenda nyine mu nzu yanjye namwe muraba mukwamye nyine nk'ibisanzwe tu. Nana banyuraho mumere nk'ibisanzwe. Mwe niyinjira mu nzu muraba mubibona, muraza kuza after nyuma y'iminota nk'ibiri. Mukora ku kibuno tu. Oya nta kindi bukora. Ambo tugende. Tugende twe batwita keke yo mu gipangu. Twe batwita keke yo mu gipangu. Mbese Sozboy we. Abagore bose baraza bari bazi. Kwikobeza ko nibaza bagusanga bakubure. Kuri yuko nabo bose baba babibona se kenze rimwe. None mama gasa n'ujica nyine muri iri duka. Ngende inyuma y'urugi hano ntabwo yanga. Hano niko niho reka inyuma. Hano ubundi ni hose. Muhamagare. Reka mbanze mbwire ba Queen bijijisha. Yo umva se Queen we. Mwijijishe mwana igiye kumuhamagara nyine asohoke buri mwene mwijijishe ku buryo atari buze kubijya. Ngere ku mutwe. Ceceke. Yo umva se Queen we. Mwe mwijijishe nyine ngiye kumuhamagara none nanzanire amazi. Ku buryo nyine nasohoka. Umva se ngiye kuhamagara John sibyo? Yo John nawe bimeze bite? Mani wabona ni iki ndarwaye cyatanje ubwo meze nabi. Umva se mani none se niba nakumbuye wakihanganye mwana ukamvomera amazi ukanzanira. Biriseriye no kweguka ntabwo bishoboye. Sawa merci mwana. Agiye kuza. Mbese asange ndyamye. Irwaje mwana bishe. Gutya meze nk'umuntu urwaye mbese. Meze nk'umuntu. Gutya. Yo injira amazi uri gukomanga. Mwana ku mugoroba ko wari muzima warwaye ute? Ntabwo nzi no kweguka none ikintu. Ese byagenze bite mwana bro mwana yego kumbwira. Niba ari iki? Nta n'umuriro ufite. Isi umuriro wo nawe ariko. Mbese byagenze bite? Basi se wigeze ugasoma nimugoroba? Sha mwana wasanga usigaye twibetuka kanywa ntutubwire. Uko n'ubu mfite inyota gusa. Mwana ihangane basi weguke. Nsigaye ko wafashwe ute se mwana umuntu arwara umunota umwe? Ese urwaye umunota umwe kenko nawe ntukabeshye. Umugoroba. Ese ko nta n'umuriro ufite? Mbese niho uri kubabara? Ni ugucika intege k'umubiri gusa byo. Nta n'ikindi. Ese nta kuntu wakwitunga basi tukajyamo kwa muganga? Ese kenko indwara ni ikintu bakinisha? Ahubwo gira ubumwangira nkanga ku ijosi. Nese uburagira ngo makande ndakubwira ngo uze tugende wangize ukazana ibintu nk'ibyo bwiza. Ukuntu ushaka ukuntu mwirirwa turabafasha. Wese kuri hano. Muri mu biki? Muri mu ngenda ndakwiboneye wari umusomyi yabuze gato ndakwiboneye. Mwibonetse gato. Siko mutatubwiye. Tubabwire iki se? Nese mwaba. Murabo. Nese mwinjira mu cyumba cyanjye gutyo gusa. Mbese ko yinjiye. Yeee. Nese mani ikintu cyane wifuka. Igihanga kirihe? Mubonye ugiye kumusoma n'uburyo mwirirwa mwijejesha mwejeje. Ntabwo nanjye. Ntabwo umwana mwiza. Hejuru ibintu byose nakubwiye. Nese muko byatangiye ryari nyibwirire. Hejuru ibintu byose nakubwiye. Do. Ukuntu se mama mwirabitse mbese. Ushaka ivuga ko mbona byashira. Nese musigaye mutwe. Mwese nge ikibazo kiri amagambo n'ijana. None se kenko nari muzaniye amazi. Muganga! None se muganga! Ngiye ko nyarwara nkaryama icyumweru ntarakubona. Yaramuzaniye amazi. Ese byaje ryari? Ariko rero ukuntu yambaye. Cana no Joanna, ejo yaraye mubwira ibintu byose. Njye narizaniye kenko amazi. Oya. Reba ukuntu mu gipangu cyose ahamagaye, kutahamagaye. Ngiye kutampamagaye ntabwo nari kuza. Cyangwa kutahamagaye njyewe. Kutahamagaye. Turi abandi bakobwa. Jyewe Oya, uretse kurira, uretse. Wikwiriza. Yemwe twaragira ngo tu Mani njye nari nzaniye kenka amazi nta bindi Mani, bintu. siko Uragaragaye. Undi mwana akubwire ko bimeze. Ntacyo ukora ntabwo uri akana gusa byagenze. Turi abakobwa, turi abana. Ntabwo ari inshuti neza nakubwiye. Ntabwo se uzi ko afite sheri. Siko wigize indaya we. Mani njye nawe. Oya genda ntabwo. Kuri ntabwo ndi indaya. Yararize. Urazi ko ari iki mukobwa? Ntabwo umukobwa udashobora. Mani njye nari nzaniye kenka amazi. Wasubire amazi mu gipangu katatumye kutatumye kutatumye. Ese waba Njyewe ndi kwibaza nyine ni ikihe wese kibazo? ufite sheri. Ni ikihe kibazo kiri? Ukora wacu. Abahungu n'abakobwa b'uturori. Ejo bundi ni uku muhise mubigenza mwana. Noneho uyu nguyu sheri naramwicaje. Sinababwiye ngo ce. Ese ni ukugira inama. Kandi yarabivuze ati mugira wagira inama. Wagira inama. Wagira inama muko. Imana nari nzaniye kenka amazi bise. Mwari mugiye kubamara. Ndakwambaza icyo barambaza. Kuri umwana mubi. Umwana mwiza kabisa. Umwana mubi. Ukunda. Kubabwiye njye Asubirizwa n'iki? murimo murambeshye. Amarira y'ingoma. Basi mureke munyumve mwana. Arirajije ni ukuri kw'Imana. Ntabwo nabasha kuvugira muri ubwo. Pfa guteka imitwe twumva. Ngaho mureke munyumve. Ni ikihe kibazo kiri hano? Ni ikihe kibazo kiri aha ngaha? Reba ukuntu bambaye. Cyakoze. Siko mudashobora. Ikibazo kiri hano wowe Utahamagaye se. ufite sheri, ufite girlfriend, warangiza mwana ukebeta. None se kuba ndi kumwe na Ntabwo ndi indaya. Aho utari yaseniye. Reka mbwize ukuri ntabwo ndi Agenda ntukakatse ntukakatse. Kubikatse umusore mureba yaguye. Uzi ko byutse uducase ko habe na mwana None se njyewe ibyo ngibyo bari kuvuga Mbese niba mwibeta ibyo ngibyo muri kuvuga ntabwo Utatumye ibinini ugatuma amazi yabaye umuti cyane. Njye nari mfite inyota mwana, njye ndarwaye mureke no kunsakurisha. Utatumye uyu. Uragaragara utatumye ngewe umusore Kuba mugenzi wawe. wararwaye yego warwaye. None se Batubwire muganga. Saba muganga. Kenka arampamagaye kuri phone arambwira ati ntabwo wambaye amazi wambaye amazi. Amazi da ndabyumva. Tuvuge ko ngiye bucuti bwanjye nawe buciye amazi. Sibyo? Urazi ko uri inshuti nziza njye ni gute Wa natinya. nawe ni inshuti nziza yawe wankora ibinini. Wayimuzaniye amazi yo mu gikoni. Ayishu. Ese wowe ibyo uri kuvuga ukoze ni ibiki? Wowe ibyo uri kuvuga ukoze ni Reka ibiki? tubasanganye hamwe. Tubasanganye hamwe. Habuze gato ngo mudonyeho. Ese uriya tutishira. Okay, na basi ikibazo kiri niyo twaba tugiye kubomora. Ikibazo kiri. Ikibazo ni uko ufite sheri undi mwana. Usasa ufite. Ejo bundi watweretse sheri. Nawe kandi Usasa ufite. Asuna Fabiola urimo mwarangiza mukibeta. Sheri wanjye sheri wanjye kubinibubamo. Ni njye wabonye bwa mbere habuze Mari agati ngaho mugabanye amagambo noneho mudusigane muvuge mugende muvuge ibyo mushaka nta nubwo nyibitayeho. Musohoke. Ntabwo ndi indaya. Kabiri gatatu. Uriya uriya uriya. Cyangwa abanyambare kamugira ngo. Utura agasaba tugira uturabo. Nimukunda mumujyane. Niba mukunda mutera Ntabwo ndi nkawe. Ntabwo ndi nkawe. Ubu ngubu waje kwibonekeza hano. Waje kwibonekeza. Queen. Queen si iki? Queen iki? Queen iki? Barabivuze ngo habaho kwibongoza. Ubwo rero uragira ngo amazi ahubwo wowe ushaka guteruka. Amazi. Umajya uriyo umushinga kwese mutayaweza. Nakubwiye ngo badasema badacoka. Waratinya ukanyita indaya. Basi mwakwihanganye mukanyumva mwana. Ahubwo nta kintu mubonamo. Mwakwihanganye Mwakanganye mukanya. Wazanye amazi. Queen ntabwo nari nzi kugira amatiku mwanya. Njyewe amatiku ngira. None se Amatiku ubwo y'iki? ibyo biri kuvuga Amatiku turabafashe. Ese mudufashe Sigaye amazi yaranze. Ese amazi yaranze. Oya reka nkubwize ukuri. Wowe utaha. Nawe utaha. Reka nkubwize ukuri. Ahubwo noneho. None ndagira ngo Ine naje hasi nyifite. Nabivuze nawe natari. Reka nkubwize ukuri. Indege iragenda ugafata VIP agende. Ariko Ibyo nashaka. Njye nawe nidushe hano. Njye nawe. Iyi niyo VIP. Are you sure? Mwari mwikomeza kunyikoresha. None ikindi kintu kijya gukurikiraho. Ikintu kijya gukurikiraho. Mwese ndabiyamye munsohokere mu nzu nta muntu udafite inzu ye hano hanze. Mugende mukore. Nyina turasohoka. Ngabuka. Tubabomore sha. Tubasigane. Cyakora Dusohoke duhagaze. Sohoke. Ese mwabitwemereye? Oya, agenda kwiyamye ndakubonye. Mutwibeta sha. Baribeta. Cyakora nta soni yari basi nawe nyine avuga. Zigukora izo soni sha. Nayo matiku musigaye. Uwakumva muvuga wagira ngo mwafashe imari, wafashe uri Niyo yari. Ndakubonye. Ndakubonye iminwa yari yawe. Mfashe mbyutse, mfashe nambuye, mfashe ndi. Dore ingonera. Kuko ufashe uryamye. Dore n'umutima. Ese niyo mpamvu baduciye ntabwo mwaramutse nta n'iki. Uyu mukose urwaye iminota 5. Nta n'iminota. Imari yari Imaze ukuntu warwaye ukabwira uyu twebwe ukatwibona. Ntubwire uyu. None se Sasa twakoranye nabi da. Nawe Reka mbabwire. Oya, udare. Ujya he? Icyo twakwinjije se guma aha ngaha. Baravuga ngo hano Nanjye Mbese Joanna bihorere man none se ubwo. Mwese nuriyo. Reba ukuntu waje wambaye ariko hano. Hello. Utarabyaje kudusura. Egora. Yaje iwanjye arakenyera umutwe ni ugumata kugufu. Ariko None agakora agasenga. reba ukuntu ushamukenera. Reba umusore uko yambaye. Ariko dusa n'ibyoya. Arewe. Dusa n'ibyoya. Oya tubivugeho. Oya, wikwiriza. Uri kwiriza. Okay, basi mureke mbabwire ikintu kimwe. Tuze mbabwire ikintu kimwe. Tubwire. Joanna, Besha Joanna. twumve. Joanna Yaris. ihangane bano Ihangane cyane. bantu bagukoreye prank. Tureba na kamera. Mbese ntabwo uri kureba kamera hariya. Mbese kuri aho uri Dore dushyire muri wayidi. Yari prank chérie. Mbese nanjye bano bakobwa Siwaruzanye amazi se. Yawe mani undi Yawe. Joanna, Joanna. Bari byanka. Bari byanka. Niyegamiza ariko agore. Ikibazo ntabwo nzi kubara amati. Umva nyine. Bari ni prakoro. Prank ariko wiza. Ngaho mureke Sorry, banshutse n'uyu mureke wanshutse. mbabwire ndetse ntabwo muzi Bari ntabwo muri inshuti Baza ntabwo umwana nyine. Joanna ni prank cyane. Ese ugomba tutari. Ndetse magana ari kumwagwa. Bari babaye. Basi mureke ibi bintu by'amaprank tubireke mu Tureke se kubera iki? Oya, Oya, Joanna shine prank. Bari ni prank. Bari ni prank. Hey! Bari sorry. Bari sorry. Si prank ikiganiro uzakibona. By'abana binshyizemo nyuma ukuri nari mbyutse. Ese mani ko muri inshuti yawe mani. Turi Joanna. Ntabwo bari bakomeje mani. Ntabwo bari bakomeje. Ese waraguye umuntu arwaye. Ahubwo uri n'inshuti nziza aratabarira kugira ngo nawe ntabwo mwakoresheje amagambo akakaye mani. Nyine uzaje. Mwakoresheje ibigambo. Umva se ariko. Dore kameramani ntabwo ayireba. Dusiga ziriya kamera mwana. Mani gusa ngewe icyo ndimo ndabasaba prank muzihagarike ibintu ntabwo biri sawa. Ihangane. Cyangwa. Ba nyine turazihagarika ni prank. Ntabwo tuzongera. Mundakari. Prank zirarangiye Mundakari sibyo? sibyo? Muri iki gipangu prank zirarangiye ntabwo tuzongera Ese gukora wumvaga amafaranga. ko ari byo? Ese nyine umukobwa nyine Umuntu yagushinze kurinda wowe n'ubye. Ihangane. None reba ikintu kirenze reba ikintu uzi gushinja umuntu ko ari indaya yashazanye amazi ayazaniye umurwayi nta n'ibintu byatanje mujya mucira inyuma nawe warira Joanna warije by'ikiro. nawe warira Mwana ntabwo hasi ubucurubu ibaze umuntu sibyo aje gukiza umurwayi. Mbese kutagira ukuntu babikora. Aho nanjye narize biramara ariko ntabwo mwakoreshaga nanjye narebaga kurane nkumva ndenda guseka. Ihangane. Nahise wari gutekereza. Nzakwishyura ariko ntabwo Oya, Kandi ntabwo prank birangiye. nta kibazo reka tubirangize. Koza Mbese umwana we. sosi bo mukatige mwari n'ubundi byarangiye. Mukatingi.